Uwo mukobwa ntabwo adusobanuye neza. Papa we yatandukanye na mama we. Papa we yateye inda mama we. Mama wiwe ashaka undi mugabo, asiga umwana akiri muto cyane, ariko papa we yari afite undi mugabo, umugore ku ruhande. Ni nk'urugero njye Oya, muri make ntabwo babana. Yigo. Papa na Ntabwo mama we ntabwo babana. babana. Yego, buri wese afite urugo rwe. Bose barashaka kuri iyo nkwano. Yego, niyo mpamvu biri Ntabwo uri nk'eshatu gusigana. rero. Natanga inka eshatu. Umuhungu. Inka eshatu si ubwo niba iyo Inka z'ubu zirahenda, inka iri kugura miliyoni, we barakugura miliyoni 3. Wowe yari amaze kubyereka nyine, we na nyogokuru w'uwo mukobwa baramaze kubyemeza ko ari miliyoni 1.5, urukumva? Nayo mpaka nayo ingaruka zamugeraho. Araza abizamo we anakavuga ati: "Umukobwa wanjye agomba kumuha ku miliyoni 2." Mama we nawe abizamo ati: "Amafaranga nanjye ngomba kuyazana, ni njye mama w'umukobwa." Nanjye nkayaryaho. Nkayarya, urukumva? Ni ibintu ni ikintu kiri. Inkwano ntizive. Umwana ateragoye n'undi muntu, aragiye aramurera, sibyo? Umwana we aragiye aramurera, aramwishyurira amashuri nk'uko kwa nyogokuru turi tugiye kubiganisha. Arakuze. Arakuze, aramwishyurira, arangije kwiga, ashaka umugabo, urakumva? Ubwo nyina azaza kandi yarabonye, sibyo? Yarabonye yarakuriye aho, ibintu byose yarabikoreye aho, nuko agiye kugukoreraho, nyina azaza avuga ati: "Mumpe inkwano y'umwana wanjye, ni njye nyina." Njye nyine na sasa ati: "Ni njye wateye inda." Uko byagenda kose urajya kwa nyogokuru. Njye niko Wapi? Naruta. Inama nzima, intererano irajya kwa se. Kugira kuyigira. Warashaka. Impamvu Niba kuko yateye inda. Nyogokuru. Tubahaye ikaze mwese bakunzi bacu, mwe mudahima kudukurikira kuri The Talks. Ndi kumwe hano n'umuntu wakwivuga. Okay, muri kumwe na Tonto Musa mu kiganiro. Muri kumwe na Tonto Musa mu kiganiro. Yeah, Tonto Musa, amakuru y'iminsi? Ni meza cyane. Urasa neza. Ntabwo nakurusha. Ni ukuri urasa neza. Oya. Urasa neza, wambaye ishati nyine, wambaye ibara nkunda cyane. Yeah. Okay, murakoze. Wari uraho? Nta kibazo. Wari ukumbuwe kuri The Talks. Ah, okay, nari maze igihe kinini nakora kuri The Talks, ariko ubu nagarutse, turari. Yeah. Barahari, niko atubwiye. Tugiye gukora ikiganiro cyiza, tugiriye umuntu inama nyine. Hari umuntu watwandikiye kuri The Talks atubwira ati: "Mungire inama nka The Talks, ndi umufana wanyu, ndabafana bya danger. Rero mfite ikibazo, ndashaka ko mungira inama." Ni umwana w'umukobwa, afite imyaka 22. Ntabwo ni ngombwa ngo tuvuge ijwi rye, oya. Afite imyaka 22, yakuze abona aba kwa nyogokuru we. Papa we afite ise, ise afite undi mugore, na mama we afite undi mugabo. Imyaka agezemo ni imyaka yo gushaka, uri kumva? Ariko agisoza kwiga, mama wiwe na papa we batangiye kumwereka urukundo. Urabona umwana arangije kwiga, abona akazi, katwite ku mwana wacu, nabona akazi azatwibuka. Ariko akiga ntabwo iwabo mama we cyangwa papa we nta kintu bamwerekaga. Ikibazo afite ni iki rero: afite umukunzi, bari hafi kurushinga. Yagiye kubwira nyina ko afite umukunzi, abwira na se yuko afite umukunzi, ajya no kumwerekana kwa nyirakuru, uri kumva? Ariko hagati ya mama we na papa we no kwa nyogokuru we barimo barasiganira aho inkwano izajya, uri kumva? None ikibazo afite kiragira kiti, ari yavuze ngo: "Insetox, mungire inama. Ikibazo ufite ni iki? Ese inkwano zizajya kwa mama, inkwano zizajya kwa papa, inkwano zizajya kwa nyogokuru? Ngewe ubwanjye nyine we byamucanze, yabuze icyo akora. Papa yambwiye ngo inkwano nitajya iwe, ninzagira ikintu mubaza mu bukwe, ngo n'ubukwe bwanjye ntabwo azabuzamo." Mama nawe ni uko. Kwa nyogokuru ati: "Imyaka 20 n'ingahe tukureze, amashuri tuyakurihirira, nawe yaba abaye impfabusa." Ikibazo afite ni iki ngiki, ati: "Inkwano yajya kwande?" Yabuze nyine aho inkwano yajya. Arahangayitse, ati: "Ku bukwe bwanjye butarimo umubyeyi wanjye ari we papa, ubukwe bwanjye butarimo umubyeyi ari we mama, nabyo ni ibibazo." None yavuze ati: "Mwebwe nka Inzitox n'abakunzi banyu mungire inama." None turi kumwe na Tonto Musa. Uyu mukobwa reka tumugire inama. Cyane. Urukumva ikibazo afite kirakomeye cyane. Kirakomeye. Ni ikibazo cya famille gikomeye. Ibintu bya famille rwose mana, ni ibintu biba bikomeye cyane. Urukumva twamugira iyihe nama? Ni umukobwa w'imyaka 22, agiye gushinga urugo, yabuze aho inkwano nyine inka bazamukwa izajya. Ese bazayishura bajyane kwa mama we, bazayishura bajyane kwa papa we, cyangwa bazayishura bayizane kwa nyogokuru we? Nyine nyogokuru we wamureze kuva akiri mutoya, kubera yuko yamenye ubwenge aba kwa nyogokuru. Yego, none afite ikibazo: nayijyana kwa mama we, nyogokuru wiwe ni wa mukecuru uzapfana agahinda, amuvuma avuma ati: "Namureze imyaka 22, none aragiye, nta kintu asigiye." Nayijyana kwa papa we, nawe ni uko nguko. Ariko se kwa nyogokuru we, ababyeyi nabo ntabwo bazaza mu bukwe bwe. Urabyumva gute? Okay, iyo ikintu nakumva, uwo mukobwa urumva ko afite ihurizo. Cyane. Cyane cyane. Ubwo yagiye gutanga ikiganiro cye kugira bamugire inama. Yes, yego. Byamurenze. Igihe cyo nakuma nka Enzo Talks, icyo twamufasha n'abandi bakadufasha, bakamugira n'inama. Nyine urumva kino kiganiro ahita amugira inama. Ubukwe abantu buzaba. babupanga mu mpeshyi. Sibyo, ubukwe buzaba. Hano urumva yakoreye kwa nyogokuru we. Sibyo, ntiyigeze abana n'ababyeyi be. Ntabwo yabanye n'ababyeyi be. Ikindi, baramwirengagije, batangiye kumukunda ariko ashoje kwiga. Agiye no gukora ubwo bukwe. Yego. Inama ngiye namugira ni uko iyo ngiye inkwano twaziha kwa nyogokuru we. Inkwano kandi bayiha kwa nyogokuru wiwe, papa we ntabwo azaza mu bukwe bwe, na mama we bamutwise amezi 9 ntabwo azaza mu bukwe bwe. Uri kumva rero iki kintu, ni ikibazo gikomeye. Kandi ashaka ko bose Ashaka ko bazamo. bose bazamo, yaba nyogokuru we, yaba papa we, yaba mama we, bakazamo. Ibyo biroroshye. Azagenda bose abicaze, sibyo? Yego. Bicarane, ababwiye uko bimeze nyine. Hagati muri bo nibo bazemeza ahantu inkwano yanjye. Ahantu inkwano yajya. Warabyumva ute? Yereka mubwira ati: "Asisi man, uri umukobwa mugenzi wanjye, ariko njyewe abo tubyumva kimwe nabo baraza kubivuga. Njyewe ikintu navuga, inkwano babyumvikanaho, kubera yuko n'imiryango yabo ntabwo yumvikana. Ntabwo wafata imiryango itumvikana ngo uyicaze ngo bikunde, barasigana. Njyewe icyo nakubwira, inkwano zawe zigomba kujya kwa nyogokuru wawe nibaguha inka, cyangwa se uganire na nyogokuru wawe, umubwire umuhungu nagukwa amafaranga biriho, agukwa amafaranga. Nimba agukwa miliyoni 2, miliyoni 1 ibe ya nyogokuru wawe, iyindi miliyoni 500 500 ubihe ababyeyi bawe. Nibabyanga, ubukwe nibuzamo umukecuru, ngenda umva nta kibazo kirimo, n'ababyeyi bawe batabuzamo, ngenda umva nta kibazo kirimo, kubera Oya. yuko Ubukwe bwiza ni uko haba harimo ababyeyi bose. Nibatazamo, nibakomeza gusigana, bizagenda bite? Njyewe icyo namugira inama, Umukecuru ashobora gupfa avuga ati: "Uriya mwuzukuru naramureze imyaka makumyabiri n'ingahe, ariko nta kintu yigeze amarira." Ariko ababyeyi bawe nubwo bataza mu bukwe, urukumva nubwo bataza mu bukwe, ngiye ndizera yuko wazabyara bagakumbura kuza kureba abuzukuru wabo, kubera yuko nawe kuva mu bwana bwawe nta kintu bakumariye. Urukumva ababyeyi bawe bo bazaza nyine bagusaba imbabazi, kuko ni n'amakosa yabo. Batangiye kugukunda ubu nyine, batangiye kumwereka urukundo, ariko babona ko atangiye kugira agaciro. Urukumva mbere babonaga ko nta gaciro afite. Urukumva harimo ikibazo gikomeye cyane. None se ninde amwishyuriye amashuri? Ni nyogokuru we. Mba akarere byose yabitanze. Umukecuru we niwe byose yabijyagamo. Ni kwa kuvuga ati: "Kama umukecuru yabuze amafaranga, reka mpamagare mama wa cyangwa papa wanjye, mubwire anyoherereze amafaranga ngure amakaye cyangwa amakaramu." Yabahamagara ati: "Ni amafaranga mfite." None ikibabaje cyurimo, ugasanga abandi bana bavukana bo bafite ibikoresho byose. Uri kumva ni ikibazo gikomeye cyane. Ahamagara mama, nk'urugero mpamagaye nka mama wanjye, wenda akabyishyiriwe, mpamagaye nka mama wanjye bavuga ati: "Nta karamu mfite kandi nkeneye kugumiza kwiga." Kwiga. Kandi nyogokuru wanjye nta mafaranga afite, bitewe wenda ararwaye cyangwa se ntaho yayabonye, akavuga ati: "Nta mafaranga mfite." Wahamagara papa wawe ati: "Nta mafaranga mfite." Ikirenzeho ngo hari igihe papa yamubwiraga ngo uyake nyine, uyake ukurera, njyewe nta kintu umariye. Yabi nyine yanyohereje amagambo menshi agira ati, hari igihe ati. Nyake ngo nyake mpama nyogokuru, ngo we ngo nta kintu mbamariye. Kandi nanjye ntabwo nari nanze ko kutabana n'ababyeyi banjye, ahubwo nuko nisanze kwa nyogokuru, kandi bo baranze kunshyira mu mago yabo, njye kuba kwa mama cyangwa kwa papa, nkakomeza mbaho kwa nyogokuru muri ubwo buzima. Hagiye aba mu buzima, rimwe agasiba akajya gushaka ibiraka, agakorera amakayi, arangira primaire, secondaire nayo arayisoza. None ubu ababyeyi bamubyaye, yaba papa we na mama, ubu nibo batangiye kubona gafite agaciro. Kandi iki cyazamaye, ibintu birababaje byatanje, birababaje kubona umukobwa nk'uriya, kubona mana we, ababyeyi nka bariya, nk'abo ngabo, ndi kuvuga nk'abo mbazi, nk'abo ngabo, uri kumva, bifata nyine umwana wabo bakamubuza uburenganzira bwe, noneho babona ko atangiye kugira agaciro, ugasanga nibwo bari kugira ute, barimo kumukunda. Guys, ibi ntabwo ari ibyo. Kuko niba bati ngo bakunda uwakize. Yewe, ntabwo ari ibyo. Bakunda Mubwire ukize. Ni ukuri iyi mumugire inama. Ndi kumwe na tonto, nawe amugira inama. Imana araremerewe, Imana nyine yanyandikiye kubera ko yanyandikiye amagambo menshi, aranyohereza voice, numva ari umuntu uri kurira ababaye cyane, agati se biragenda biteye se kubera ko yambwiye ati uwazijyana Akijyana. Akijyana nta gikwa akoze kugira ngo Aho kugira abone amahoro yakijyana byo. Ntuzijyane. Oya, nabyo birashoboka, abone amahoro ya. Noneho niyijyane, yongere arebe ko ababyeyi be bakomeza kumukunda se. Wenda hari igihe baba bamukurikiye utwo dufaranga tw'inkwano bazamukwa, bakongera akamwanga. None se niyijya, cyangwa nabyo byanashoboka, ukijyana aho ukareba kugira ko ngo abone amahoro mu rugo rwe ya. Kuko urumva avuze ati inkono zirajya aho, yababara. Avuze ngo inkono zijya aho, yababara. Ugasanga rero none mu muryango harimo uruntu noneho rutuma imiryango isenyuka. Kubera iki? Ibyo bintu by'ubukwe by'inkwano. Ushatse kumbwira ngo ntabwire chéri we? Cyangwa ikintu namugira inama nabwo, nagenda afate chéri we, amujyane iwabo, avuga ati ngewe uyu ni nyogokuru wandeze mu bwana. Ahubwo inkwano ntibazikura, izo ntibazireka, kuko ubwo urumva zirajya guteranya imiryango. Nabyo urumva uko biteranya umuryango. Kubera ko nibikomeza kugenda gutyo, nyogokuru arakomeza azishakeho, umubyeyi Nawe azishake. azishakeho. Rero kugira ngo bose batabateranya, bigende neza, ntibazikureho, bagendere. Bamujyanira. Bamujyanira. Namwe mugiranye N'ubundi nanjye iby'amatiku. yijya arijyana Iby'amatiku. aho kugira ngo amatiku ajye mu muryango. Uwo musore inama tumugiriye, njye inama namugira, ntabyorere iby'inkwano, nabyorere, kuko ari guteranya abantu yasanze bafite uburyo bibaniye, bafite n'uburyo bimereye, ahubwo arimo gutuma bagira imitima mibi. Nazihorere, azikureho, azibime bose. Yijyane. Yijyane rwose. Ntabwo ari Wambaye ariko neza. ikindi nshaka ko tuganiraho, ntabwo abakobwa bose ariko baba bifuza yuko bijyana. Urukumva nk'ubwo ngubwo, bitewe n'ubuzima akuriyemo, ashaka gukora ubukwe. Njye icyo nakora. None se kugira ngo ubundi umubyeyi yemererwe iyo nkwano, Ni uko yarize. Ni uko agomba kuba yararize, cyangwa uko agomba kuba yitwa umubyeyi? Waba uzi ko no kwitwa umubyeyi ubwabyo ari indi credit? Yego. Ehe. Rero niyo mpamvu iyo nkwano igomba guhabwa umubyeyi. Ibitari ibyo ngibyo ntayibareke, ntabyihorere byose, ntayibare. Ayihe umubyeyi wamubyaye, uwamureze. Umureze amwihorere. Ariko urumva ahantu ikibazo Kandi kiri, nawe uzamuka ahantu ikibazo kiri, nigeze aho ku mubyeyi we, sibyo? N'ubu. Nigeze abana n'umubyeyi we n'umwe. N'ubu. Kandi bose papa arahari na mama arahari. We yakuze yisanga kwa nyogokuru we. Kandi barashaka. Kandi bashaka bose inkwano. Shaka ku Bose. mbuto. Urumva? Kandi bo bamweretse urukundo, Njye icyo ariko nakora, sibyo, yafata uwo muti, uwo muhungu we bagiye kubana, akamujyana iwabo, agahamagara nyogokuru we na papa we ahari na mama we ahari, akavuga ati ngewe uyu ni we yandeze mu bwana bwanjye, sibyo? Aba ni ababyeyi banjye. Urumva? We nimba avuze ngo aba ni ababyeyi banjye, uyu ni we yandeze, ubwo we n'umuhungu bazicara bareba ahantu inkwano bayishyira. Murabyumva ute, guys? Bazayishyira hese? Niba baza ko amafaranga bazayabika kandi. None se bazagabana kuri pourcentage? Niba umubyeyi yarakubyaye, byonyine kukubyara ubwabyo. Nabyo ni inshingano. Usibye no kuvanga inshingano byonyine ubwabyo, nabyo bikwiye andi mafaranga. Nese ubwo niba ari niyo nkwano y'iryo shimwe ushaka Ubwo rero gutanga, ubwo urumva umukecuru ishimwe urumva ryahabwa nde? Ishimwe ryahabwa umubyeyi. Wamubyaye. Wamubyaye. Ishimwe ryahabwa Hanyuma uwamureze. Ishimwe ryahabwa uwamureze. Guys, mutugire inama kabisa, umukobwa Araremerewe Ari birenze. umuntu wamureze. Arababaye bya hatari. Afite inshingano nawe zikomeye. Nawe afite inshingano nyine. Yakoze akazi gakomeye kuva Ikindi kintu nakora, ntibanze barebe umwana bagiye kumuha, bayigabane. Uzi ubwo kugabana ibyo bintu byo nabyo noneho n'indi mibare. Kugabana rero, kwa kundi uzajya mu rugo, Urumva? umugabo Abana wawe gusa. akajya Urumva guserereza. Oya, najya guhura mukecuru, uriya mubyeyi inkwano ariwe yamureze, uriya mukecuru, sibyo? Wa mugana umukecuru azapfana agahinda, sibyo? Cyane. Nayijyana ku mubyeyi Wamubyaye Wamubyaye. amutwise amezi 9. Umugabo azavuga ati: "Nanjye ntabwo mbishaka, nijye nateye." Byo tuma umwana aboneka. Urumva ni ikintu Iyo nateye inda byari kugenda gute? None yari kumubona. Ahubwo reka nkwereke ugira inama. Ubundi iyo nkwano Mani, turi guseka mu bibabaye. Oya, twe turashaka impamvu twicaye hano. Kwase. Impamvu twicaye hano, Kwase? niwe yakoze akazi. Wateye inda. Ii, niwe yakoze Ibintu akazi. byaranakemutse byarangiye. Ii, Oya. Se niwe wakoze akazi. Kwase. Se rwose. Se wakoze akazi. Kubera yuko Se. wakoze. Oya, se niwe yakoze akazi. None urabyumva ute? Njyewe ntabwo ari uko ndi kubyumva. Njyewe inkwano yayiha uwamureze, kubera yuko wamureze igihe nimba bazanamukwa n'amafaranga, urugero dufite nka miliyoni 2, sibyo? Uwamureze izo azaba amucitse agiye mu rugo rwe. Uwamubyaye se? Nuse wamubyaye. Uwo yamureze utamubyaye. Uwamubyaye se ko yamubyaye akamuta, noneho wa mwana akiga, nyirakuru ari umurira amashuri. Wabuze umutima w'umubyeyi Umubyeyi. wabyaye umwana. Wabuze umutima w'umukecuru uri guhigahiga udufaranga akarihira umwuzukuru we, kandi se na nyina nta kintu babuze, bamuha amafaranga yo kumurihirira, noneho babona arangije bakabona ariko bakaba ariko bari kumwereka urukundo. Uwo mutima wa mukecuru kumva atahita ahubuka akahita apfa. Mbese reka nkubaze, byagenda gute waguze imyenda itatu, sibyo, ugakunda kwambara ibiri cyane, undi umuta wambara? Umuta wambaye. Iyo ugiye kuwambara urakubwira ngo winyambara. Eh? Ntabwo nawambara kubera ko natawukunda. Imyenda yose ni iyawe. Ni iyanjye, ariko ntawutanga, ahubwo nkaha undi muntu. Oya, ari wawutangiye udashatse kuwutanga. Najyaga Ndetse kuwutanga. nk'ugutije Ari wowe uguze. byakubuza kunsubiza. Najya mwambara ntabishaka. Mwambaye ariko waba Nkajya uwanjye. ngenda nyigira gutya. Mwambaye ariko waba ari uwanjye. Yego. Ariko uwo mwenda nta burenganzira ufite bwo kumbwira ngo winyambare. Yego. Ibyo rero, uwo mwana afite ababyeyi be, uko byaba bimeze uko ariko kose baramubyaye. Abo babyeyi, iyo mwana ihabwa umugabo. Papa we. Papa we. Sha, ni ukuri njye ntabwo ndi Papa we urumva niba ufite Chéri, ntuyamuhe izo miliyoni. Guys, muze Ntuzimuhe. kutugira inama nyine se, inkwano Izo zirajyayo miliyoni ntuzimuhe. Kwa nyogokuru? Izo nkwano niba uzikoreshe mu Umubyeyi. bukwe. Kuri se. Uziguremo buri kimwe, uziguremo ibishyingiranwa, uziguremo amamatoro, ushyira ibintu byose. None ngiye icyo Ubwira nakora, chéri wanjye amafaranga wampaye washyize iwacu kugira ngo bijye. Kugurira igodora. Ikintu nakora, Ya Rwanda. inkwano zive, wa mugani, inkwano umuhungu nazikureho. Nazikureho, avuga ati ariko nawe akantu kaba ariko ukamuha. Bateranye. Inkwano nazikureho. Ariko uzi ko ari ibyo kati: "Chéri wanjye, rero amafaranga Ntabwo uzanywa, reka tuyakubitemo butike." Bashaka ibindi Noneho bintu bakora. umukecuru naza akaka imunyu, tuwumuhe. Ariko ubwo impamvu umukobwa yakijyana. Kandi udashaka kwijyana, nicyo ni ikindi kibazo. Ariko chéri, nubona byanze wijyane, no sinabandi ko wijyana, cyangwa twe tuzi ko tuzi. Niyo bazakujyana. Aho urijyanye. Oya, bazamujyana. Icyo tukwifurije muri nzeto, Wowe icyo tukwifurije ni ukuzagira urugo rwiza, sibyo? Tumwifurije kuzijyana. Oya, tukwifurije ko bazamujyana, ariko bazamujyana nijoro. Ariko ukaza ntawe ugenda ku manywa da. Nta muntu Bazamujyana ujya nijoro wijyana ku manywa. Oya, saa 10 za mu gitondo. Bagenda ni kandi ngo ikindi kintu nzi, ngo nta muntu ujya kwijyana ngo abwire iwabo. Wapi, utega akamoto. Kuko hari umukobwa Wowe iyo baguhamagara babwira ngo naragiye. Oya, Oya, utegera akamoto. Wowe uragenda, urukumva wenda ugenda nko mu masaha ya kare, ukabanza ugatembera muri karitsiye ugiyemo. Ukajya kureba. Ukabanza ukumva Ukajya ikirere. kuyireba, rero ugasiga iwanyu ugiye hehe? Ngiye kwa muganga, ndarwaye. Ugafata akamoto. Hari umuntu nzi wabivuze, tugiye kwabwa aho akajya gufata imiti y'igifu. Aragenda, saa 10 ziragera, saa 11, saa 12, umusaza wafashe moto agiye kwa muganga, penda bamushyize mu bitaro. Telefone yayikuyeho. Saa 2 mu kadomo mwumva telefone irasonye, barahamagaye. Bagiye kureba bumva. Mu ijwi ry'umuhungu ati: "Ye, wa mukobwa wanyu namujyanye." Ati: "Mama, nashatse umugabo." Banshatse. Noneho ushaka yahamagara nyogokuru we, ati: "Nyogokuru wanjye, mukecuru wanjye, rero nagukundaga, ariko ubu ngubu ndi ku mugabo, nibyo mushaka?" Nabyo ukora nabyo. Reka nkwereke rero n'ibindi kintu kindi. Urumva, umukobwa niyijyana, sibyo? N'ubu ntabwo umuryango uzamucikaho. Uzakomeza umufate uko wamufataga, sibyo? Nibyo se. Ah, he. Bakomeza kugufata uko bagufata. Oya. Cyane, nuzi ko batabanye. Ariko ikindi kintu nibaza atambwiye, nimba umugabo ari umukire, umugabo aramutse ari umukire, Ngaho. urukumva? Akantu k'abakobwa. Ubwo uretse K'amafaranga. uretse umugabo aramutse ari umukire, urukumva, ari umukire, ariko ubanza unyumva, umugabo aramutse ari umukire, papa we na mama we batangiye kumukunda ariko ashoje, ubundi bakomeza kumwereka rwa rukundo, bakajya baza kumusura, baza kureba umukwe wabo, nuko agahita umukwe wabo babagurira akabyeri k'umusaza, akabyeri k'umukecuru. Ariko ntaba ari umukene, izina ry'Imana, akubwiza ukuri, mama we na papa bazongera bamwange. None se? Niyo mpamvu inkwererano agomba kuyishyira nyogokuru we, umukecuru wamureze. Kora ubukwe, Imana Kandi urumva ahantu y'uruzo riri ntabwo Ubwo uri urumva kucyumva. ko azaba ari gutesha agaciro ababyeyi. Ntabwo. Kandi nabo Warashaka. bakisheje. Arashaka. Nyine ni wa Umva. mwenda nakubwiye ko Warashaka mu bukwe utawambaye, bwe. ntabwo Warashaka mu bukwe bwe. uburenganzira. Abo n'ababyeyi bose bari kumwe, anabambike, bavuga ati: "Ni imidari Ati: nabahaye." "Iyi ni ingofero y'umusaza." Inkono bazikube gatatu. Inkoni. Njye navuga ati ni amafaranga bayagabane. Cyangwa se bakube gatatu. Bayagabane. Niba arenda ari 1 000 000 zibe 3 000 000 bazigabane. Ase urabizi ko uwo muhungu afite aho uwo muhungu afite Akomeza ayo aterwa mafaranga? n'umutipe mu mafaranga afite. Nanone niyo mpamvu navuze ngo ntazihorere. Ntabyihorere. Wicaza umuryango. Nese ubwo niba iyo mwana yenda ari 200 000? Umuryango yarawicaza, ahubwo urimo Ubwo niba ari urasiga ibihumbi byanze. 300 bakayigabana ari batatu, ubwo Yego. baratwara angahe? 100 100. Wowe ikintu akora, Bwayibaze. we ikintu, ntabwo 100, man. We ikintu akora, Nta nubwo ahubwo uri ihene, ubwo rero baba bakujyanye. Aruta n'andi mukecuru amuvuye yamukoreye. We ikintu akora, Ariko nishimwe si ikiguzi. we ikintu Ni ishimwe akora, ry'uwareze, ntabwo ari ishimwe Niyo ry'uwa mpamvu aramutse abaye nk'10 000, buriya buntu yagushimira. Ariko mari, uzi ko inkwano ni ishimwe ry'uwateye inda, uwabyaye, uwamutwise akamubyara, we ikintu akora, n'uwamureze. Ibintu, ikibazo Ehe, kirakomeye. Ubwo niba rero ari batatu, niba ari batatu, sibyo? Akaba ari ishimwe atari ikiguzi. Ishimwe si ikiguzi. Ubwo izi ikintu bivuze, nafate amafaranga, niba ari amafaranga cyangwa se niba ari iyo nkwano, niba ari iyo nka yagombaga kugura, Buri wese amugenera bayijyane kwa noteri, Kwa noteri. bayandikeho ko bose bafiteho uburenganzira bungana. Oya nawe. None se bagira bigende gute? Urumva nabyo babiryana. None se bagira ngo ufate Kandi umubyeyi? wibuke yuko Babiryana nabyo. urukumva hajya iyo umugabo yatanze inka, aje gukwa ku mukobwa, nibyara akongera akayisubiza. Cyangwa ntabwo Hari bikiba. ibintu bijya bibamo nyuma, ariko sha ntabwo bikiba. Ubu ntabwo bikiba. Ubu hajemo ubusambo bwinshi, barayigumana. N'ibyo yabyaye nabyo bakabigumana. Urumva rero ibyo boro rero. Inama nziza twamugira uwo musore, ahubwo uwo mukobwa we turanamwihorera, ubwo uwo musore niwe twagira inama, aho kugira ngo ajye gutera amakimbirane muri iyo miryango yari abasanzwe bafite uburyo bibaniyemo, abareze n'abatarareze ibyo birabareba. Ikintu cyaba, iyo nkwano nibayikureho, bayireke, bo bategura ubukwe, abazabutaha babutahe. Ariko biranashoboka. Hari akandi kantu tumvisha ariko. Abazabutaha babwihorere. Hari akandi kantu tumvisha. Se arashaka inkwano, mama we arashaka inkwano, nyogokuru ashaka inkwano. Mbese ubwo bazibagabanya bose, bajye kwa noteri. Kandi nanone mu amafaranga bukwe bwe, azatanga mu bukwe bwe arashaka ko bose Kandi bose bazaza. bazaboneka, nyogokuru, papa we na nyina. Ubwo Hari abagomba guheba rero. Ubwo papa we azazana na mukase, mama we azazana na Akandi mukase. kantu nungutse rero, ntabwo mukazi. Ubukwe buba bwari kubera mu Kigali, muri Kigali, ubujyane mu ntara. Why? Utware make. None nimba mu ntara bazabukora gute, umuhungu ari uw'i Kigali n'umukobwa ari uw'i Kigali? Ashaka undi muntu, bashaka abantu babahagarare. Bashaka andi babyeyi. Cyane. Ikindi kiriho, ntabwo ari uko babuze amafaranga y'ubukwe buzima. Ikindi kibazo kiriho ni uko papa we ashaka ko umukobwa we amuhesha ishema. Akumva ati: "Umukobwa wanjye, imfura yanjye, intwererano yazanye iyanjye, yazizanye iwanjye." Mama we ati: "Yo, imfura yanjye." Wow, Yaje iwanjye. Arashyingiwe, singiriye inka bayishyize mu kiraro. Nanjye Uwa mbere baramujyanye. Nyogokuru ati, Nyogokuru ati: "Nguyu uwo nareze." Nanjye mumpe Inka ngiyi mu kiraro. Bayagabane. Aha. Bayagabane, bayagabane. Ikindi kintu ngiye gukora rero, Kuyagabana nicyo gisubizo. ikindi kintu ngiye gukora, ikintu nakora, wa muhungu we, mwogeze, genda ugende nyogokuru, kuko urumva niwe yakorereye umukobwa. Hanyuma uwo muntu wabyaye urumva yarakoze umurimo utoroshye. Ariko Akoze gutwita Odo, umuntu. Nose reka Utwite umuntu. Reka nanjye nkubwire. Amezi Reka 9, nkwereke. ukamubyara, Ah, reka nkwereke. ukamuta. Reka nkwereke. Ukamuta, ibyo ngibyo ntabwo Ah, reka nkwereke. ntabwo Yamusize kwa nyirakuru. Reka nkwereke, reka nkwereke, reka nkwereke. Iwa Uwo umva se, atari ukumuta. umva se, Waba umva uzi se. abantu barerera kwa nyirakuru ku rubanda? Umva nkubwire. Bangana ariko se. Baba barataye se? Umva nkubwire, umva Bangana nkubwire. n'umukecuru be umusaza yari Ah, ah, yitabye Imana ah. na Dore nkubwire akantu ngiye kongeraho. Abo bantu bameze nka wa mukobwa ubyara umwana akamushyira he mu ishyamba, akarerwa n'abandi. Wapi, ibyo ntabwo ari ishyamba. Iwanyu se ni mu ishyamba? Nyuma nkubwire impamvu ngiye niyo Reka ngiye tubwire kubijyanisha. nyine uburyo ari Sibyo, niyo ngiye kubiganishaho. kubiganishaho. Ariko si byo. Mva nyine nkubwire, ubwo turafata yuko uwo mwana yatoraguwe. Wapi. Itari mbikubwira impamvu. Mbese ujugunye iwanyu? Itari nkubwire impamvu. Uretse akubwire. Reka nkubwire Ariko impamvu. tumara tubwire. Nk'urugero, sibyo? Ukuntu ngiye kubiganisha, umukobwa abyaye umwana, amuteye mu isoko, sibyo? Ntazamutoragura. Umwana atoraguwe n'undi muntu, aragiye aramurera, sibyo? Umwana we aragiye aramurera, aramwishyurira amashuri, nk'uko kwa nyogokuru turi tugiye kubiganisha. Arakuze. Arakuze, aramwishyurira, arangije kwiga, ashaka umugabo, urikumva? Ubwo nyina azaza kandi yarabonye, sibyo? Yarabonye yarakuriye aho, ibintu byose yarabikoreye aho, nuko agiye kugukorera aho, nyina azaza avuga ati: "Mumpe umwana y'umwana wanjye, ni njye nyina." Njye nyine na sasa ati: "Ni njye wateye inda." Ariko wibuke yuko Kandi ubwo baramuteye mu isoko. Ariko we w'umukobwa we Ntazi uwamutoraguye. Mu isoko cyane, mu rugo. Bo imvanye mbikubwiye. We aye gutanga urugero kuganisha. Sibyo? We umwana amuteye mu isoko, None se, okay, ntazi uwamutoraguye. Tandukanye rero isoko. Isoko Aha. no kwa nyirakuru. Niyo mpamvu nshaka kukubwira. Ese isoko no kwa nyirakuru ni kimwe? We nshaka kukubwira gutyo, sibyo? Warabitwara nk'ibyo. We abitware gutya. Yabitwara nk'ubwo. Abitware nk'aho ari Ari urugo yisanzemo. Sibyo. Noneho we yakuranye n'agahinda, Mbese yiga ngo ukuntu kandi atari byo. Mbese reka nkubaze. Mani we Mbese n'ikintu. reka nkubaze. Okay, reka nanjye. Mbese reka nkubaze akandi kantu, reka nkubaze akandi kantu. Reka nanjye nkubaze. Etore, nkubaze akandi kantu. Nari nibagirwa. Ubu nta mukobwa ihakana iwabo ati: "Njyewe ababyeyi ntabwo mbazi." Bariho. Aha nawe nabihakane rero. Bariho. Yihakane iwabo. Yihakane mama ya papa we. Cyane. Kubera yuko n'abacika nta kintu na Nta kimwe kintu bamumariye. Bariho, bariho. Nta kintu Bariho. bamumariye, nta kintu bamumariye. Bariho. Bariho. Nose ko yaba ariho, ariko nta kintu bamumariye, urikumva? Umuvumo noneho nawe wagukurikira, nta mukobwa wo kwihakana ababyeyi. Kwihakana ababyeyi bari bariho none. Niko kabi, bro. Niko naruca rero. Njye niko naruca. Yaba akiriho, yaba atakiriho. Niko naruca rero. Umva, inama nzima twamugira, intwererano uko byagenda kose urajya kwa nyogokuru. Njye niko Wapi? naruca. Inama nzima, intwererano irajya kwa se. Kugira ukuyigira. Warashaka. Impamvu Niwe yateye inda. Nyogokuru. Niwe yateye niyo inda. mpamvu byibuze niwe mubyeyi, niwe mubyeyi byatangiriyeho. Aho kugira ngo bajye gusoreza kuba byasorejeho, babikiranemo amakimbirane, bijye ku mugabo. Ndahamya ntashidikanya ko uwo mugore ashobora kutazabyumva, uwo mama we nyine ashobora kutazabyumva, ariko ikazajya nyuma abyumvishe. Okay. Sibyo? Ngaho reka tuzijyane kwa nyogokuru, kwa se. Ngo reka tujye ku ruhande rwa wa Kandi mukecuru. nyogokuru nawe ashaka inkwano. Tujye ku Niwe yakoze reka akazi tubivuge papa gutya. we noneho. Reka azijyanye Ariko kwa papa we. Ariko tugende kuwarezi, ariko ntibazigabanye. Byaterwa n'umuntu Ntibazigabane, ariko baringaniza. none ntibaringanize. Oya, baringanize. Baringanize gute? Umukecuru nimba ari miliyoni 2, natware miliyoni 1, papa ye magana Ariko atanu, mama ye biraterwa 500. Biraterwa n'umutipe. Ariko wa mutipe amafaranga. Biraterwa n'umutipe amafaranga afite. Ntabyorere. Icyo nzi cyo nawe ari umva. Okay, niba ari umukanishi. Mukanishi se n'amafaranga agiye Niba ari ko umusideri. Nimba ari umusideri. Nashakwe nagura ibyumba byinshi. Nagure Umugore we Ferrari. umugore. Nimba acuruza inkweto mu muhanda. Ntiyirangurire inkweto. Nimba Niyirangure. acuruza amagi. Amagi. Niyigurire amagi menshi, akore stock. Izo nkwano ziravamo. Niba ari umunyonzi. Iki kibazo kirasekeje kandi kiranababaje, kirimo ibintu byinshi. Hari keretse Umukobwa we yicaye akabitekereza hano uko umva. Biterwa n'umuhungu, byaterwa n'umuhungu amafaranga afite. Nimba ashaka kubagabanya uyu mwana, byaterwa n'umuhungu amafaranga afite. Muri verse yanyoherereje yari ari gushyira muri 2 miliyoni na 1.5 miliyoni, niyo nkwano bamutwerera n'umuhungu, kukumva arishoboye. 2 miliyoni. Bro, umuntu uzagukwa miliyoni, amafaranga arenze miliyoni, uri umukobwa w'iki gihe akakujyana, sha uzamenye ko uwo muhungu agukunda, uri kumva? Uzamenye ko uwo muhungu nta kuntu ntakwa na miliyoni uzagira. Cyangwa byose umuhungu abivemo. Uzakirayo. Umuhungu byose abivemo. Abivemo amwange se? Oya, ntabwo amwanga. Bigenda bite? Yishakira undi. Ishakira undi. Umukobwa? Aho kugira ngo ibabaze aho gutyo. Cyo gutera abantu. Yaba agiye kubabaza Noneho imiryango. rero kwa Makuza haba habonetse undi muntu ujyayo, ni gute uzaba muri kurusenya? Oya. Umuhungu nta kibazo afite. Nyine we ikibazo kirahari. Nyine rero Nawe azakigira reka. Njye reba nkubwire. Nawe azakigira umuhungu. Aba babyeyi, niba atari n'amakimbirane bari banafite, bari banibaniye neza, banabanye neza. Uwo muhungu agiye kubateza Agiye kubateranya. amakimbirane. Ayo mafaranga, niba ari amafaranga, niba ari inka, niba ari iki, niba ari inka yaguzemo, yenda azajya gutanga bya bindi by'umuco, azajya agenda ashaka ahantu ayororesha, ajya no kuyororesha. Agenda ashaka ahantu ayororesha, nizajya itanga amata, ngo rimwe aryashyira kwa nyirakuru, undi ajyane kwa nuzu, undi ajyane kwa nuzu. Ntungutse agatekerezo. Inka igomba kujya kwa nyogokuru we. Wapi. Bakasinya, bakandika, bagasinya bati Ntabwo inka iya mbere izabyara izajya kwa papa, indi nka ya kabiri Ipfuye. izabyara Ipfuye. izajya kwa Ipfuye. Ipfuye. Ntabwo izapfa, yapfa gute kandi biri mu mugisha? Are, Ntabwo yapfa. Iyo izapfa. nta mugisha urimo. Yapfa Nta ntiyapfa. mugisha urimo ibyo bintu. Babisinye gutyo. Umugisha ugiye Ariko ku mugabo nibwo yaba irimo umugisha. Akoze ko ariko hakunda usanga Cyane, umva rata sisi. Uzi ko Guys, mureke yijyane. Arijyana umukobwa aho Ni kugira ukuri. ngo ateranye Ayo ababyeyi mafaranga uyashyiremo n'umuryango we. Business, noneho wereke ababyeyi bawe bandi bagusize byose, ukabyikura, ukabikorana na nyogokuru wawe, wajya unaha Bajye utuntu kwa noteri. Wajya unaha utuntu nyogokuru wawe ku ruhande, Bajye kwa noteri umushimira. wikorera, arabaca make bakora amasezerano. Ni amasezerano y'ubukode se, y'ubutaka, y'ubukwe? N'amasezerano Y'intwererano. Y'intwererano bafatanye. Intwererano, oya. Inkwano bafatanye. Inkwano, yego, intwererano n'abantu baza. Ubufatanye bw'inkwano buziguye: njyewe runaka ntanze intwererano ifatanyije, inkwano nako ifatanyije kuri runaka na runaka na runaka, batatu bagomba kujyaho uburenganzira bungana. Inka nirara ko hariya, ubutaha izarare Yesu hariya. We, bayigira none se? None byagenda. Bayubakira ikiraro rero, buri wese aho uzajya anyura ayireba. Iryo shimwe. Guys, mbuze ko nduca. Ni ukuri mugire inama uriya mukobwa, Mugire araremerewe. inama uyu mukobwa rwose. Araremerewe. Aho kugira ngo yawe hakiri kare, umugire inama hakiri kare. Ibintu ni hantu usanga umuntu man mu mutwe, ugasanga uraremerewe, wabuze icyo ukora, buri kimwe cyose uri gukora bikanga. Guys, mutubwire, inkwano ayijyana ku mukecuru, Cyangwa se arajyana kwa se, cyangwa arajyana se kwa nyina? Mutubwire. Bikomeje kugora man, biragoye, ngewe byanambabaje, ibaze ko yabimbwiye nanjye nkumva Uyu bivuze urumva ku ni ikintu mutima. kibabaje. Wega umuntu ajya kukubwira ikintu sibyo? Nene yavuze ati mugende ugiye wowe, ugenda ukora ikiganiro kuri Nze Talks, umvugaho. Ese nabigenza gute? Ariko hari n'abandi byabaho. Nega nabyo Ntabwo ari we wenyine. Iyo urimo kubwira gutyo, ubwira na harimo n'abandi kubwira ahubwo wabuze Mubigenze ahubwo uwo muntu Njye ku giti cyanjye, uwo muntu ni intwari. Njye ku giti cyanjye, kandi mpaye ababyeyi bose agaciro kangana, nta mubyeyi usumba undi. Ibyo mubanze mubyumve. Ikintu bakora, uwo muhungu ushaka gukwa n'umukobwa, sibyo? Iyo nkwano yateganyije, iryo shimwe ry'umubyeyi, naba ariko uwo mwana afite ababyeyi batatu, sibyo? Kandi inkwano ntayongere, ntavuge ngo ndayongera ngo kuko babaye batatu, sibyo? Ni ishimwe, si ukwishyura, sibyo? Afate niba ari 1 miliyoni cyangwa niba ari 2, niba ari 3, uko yabiteguye simbizi, ibyo biramureba. Abigabanye ababyeyi batatu, buri wese mu ibahasha ye, abahereze ku munsi w'ubukwe. Oya, nako ubukwe nta nubwo bazabwitabira. Ntabwo uko bwa Ntabwo baba bukibaye. Okay. Ntakanda akanyenyeri. Izo bahasha eshatu, Ntakanda agenda buri akanyenyeri. rugo ku rundi, buri rugo ku rundi, birangirira aho ngaho. Ntibagire n'ibintu byinshi banamubaza. We afunge ibahasha ayisi, agende yakitwaza basaza bagenda bavuga bati: "Rero murumva twari duciye ku irembo." Njyate Nakire. Ahantu nagira ubwo bukwe nabwimure. Cyangwa se umuhungu abanze ashaka amafaranga menshi. Oya, we Nta by'amafaranga menshi. mwekurenganye N'ubundi n'umuhungu. Still umubyeyi amafaranga wamuhaye ariyo yose yamubana make. Mwekurenganye umuhungu. Noneho mama ati: "Sinjya kutwisa amezi 9." Uganishije na mama wawe na nyogokuru, sogokuru wawe nijya. Umva, mwekurenganye umuhungu. Aho ngaho, okay, aho ngaho nibiza bo bagiye kuyashwaniramo muri ubwo buryo. Ariko nakora mwekurenganye n'umuhungu. Niyijyane. Oya. Murakundana Ubukwe bihagije. nabwimure. Maze nabwimura. Ntabwo byari ku wundi mukobwa. Oya, nimba bwari kuba muri Kigali, ntabwo byari mu ntara. Hanyuma Mu ntara. Cyangwa edayeri. Ikibazo ni inkwano erega, inkwano Cyangwa nicyo kibazo. edayeri. Ikibazo. None yabuze aho ijya. Bashaka abandi bantu bamuhagararira. Bashaka ababyeyi bandi b'abakora. Afite ababyeyi. Afite ababyeyi ba nyabo. Bamutwise kandi nabo ikirori bashaka kukizamo. Uwo mubyeyi ibyo nabimenye bakuvumira ku gahe. Ese guys, mutubwire, turabuke urwo rugabo turaruca gute? Umwereranira yewe, kuko Mana y'isi n'ijuru. Mutubwire urwo rugabo Bose turaruca bubatse ibiraro, hakeneye kuzamo inka. Umwe aritsamura ati: gute? Ako se "Raje." Ndabaza, ubundi mu bukwe ni inka zingahe batanga? Imwe, ariko biterwa. Hari n'abakwishyura. Hari Hari n'abakwa amashyo. Aha ngiye Menshi. gukora ikintu, iyi nama ngiye kumugira ya nyuma. Nanjye bazayanywa. Nagenda kuri inka eshatu. Amashyo. Mva se, nagenda kuri inka Mama eshatu. ari mwiza ariko. Sibyo? Sibyo, umutipe nagenda gushaka Chéri, inka eshatu. uzanywe nanjye myinshi. Mva se. Ishyo ry'inka. Mba mbabwiye, njye nama namugira, nagenda ashake inka eshatu, buri wese akaba nyina. Buri wese amuha inka, buri wese. Cyane. Ariko Se akandi kantu nshaka gukora, akandi kantu nungutse, uwo mukobwa ntabwo adusobanuye neza. Papa we yatandukanye na mama we. Papa we yateye inda mama we. Mama wiwe ashaka undi mugabo, asiga umwana akiri muto cyane, ariko papa we yari afite undi mugabo, umugore ku ruhande. Ni nk'urugero njye Oya, muri make ntabwo babana. Yigo. Papa Ntabwo na mama ntabwo babana. babana. Yego, buri wese afite urugo rwe. Bose barashaka kuri iyo nkwano. Yego, niyo mpamvu biri Ntabwo uri inka eshatu. gusigana. Rero natanga inka eshatu. Umuhungu. Inka eshatu si ubwo niba iyo Inka z'ubu zirahenda. Inka iri kugura miliyoni, we barakugura miliyoni 3, wowe Kujya kumukubita se wa mukobwa? Niba nuko miliyoni 1. Neza, oya, hajya inka zitagwa, biterwa n'amafaranga iyo ariyo bamuha. Biterwa n'inka iyo ari. 800, 400. Iyo umuhungu yajyanye inka ku mukobwa, abantu baramuvuga ngo katagira nyashi. Noneho asigaye avuga ngo Oya, nyashi reba. Uretse tugiye gukora. Karwaye. Njye inama namugira uwo muhungu, nagenda ashaka inka eshatu aho kugira ngo Inka uteranye eshatu ni imiryango. nyinshi. Inka eshatu ni nyinshi. Ibaze Aho imiryango. amafaranga yose None, nayamara ikibazo ni bakora nyinshi. ubukwe. Wezo nka Inka eshatu. Yabivamo rero. Inka eshatu, urukumva igikwe kizakoreshwa ayahe mafaranga? Mu rugo muzabaho mute? Ubwo bukwe Ni kwa kuri uzagera mu rugo umugabo Iyo se aguserereza tuzayishyura iki? ati: "Nagukoye inka eshatu, none turi kubwirwa, turi kubura." Yabivamo rero. Subira iwanyu ujya kuzana amafaranga najyanyeyo. Uzane byibuze usige yiwe. Amba. Yabivamo rero aho kugira ngo uteranye imiryango. Niba ni inkwano, uko njyewe inama namugira niyo nyayo, inkwano uwo musore yateguye ntayihindure. Akandi kantu nakongeraho. Ntayihindure, ayifate. Niba yivunje mu mafaranga kugira ngo izo nka, urumva inka ntabwo yarara hamwe ngo ijye kurara ahandi, ayivunje mu mafaranga, ayibagabanya ababyeyi batatu mu buryo Akandi kantu nakongeraho. bungana. Akandi kantu nakongeraho, nafata inkwano yateganyije uwo mukobwa, agenda abwira ababyeyi b'uwo mukobwa n'umukecuru abahuze. Ibyo byaricawe. Abahuze. Ariko barimo gusigana. Abahuze, ubu ati: "Ngewe inkwano mfite niyi." Muyagabanye. Muri mwebwe murashaka inkwano iki? Mbese ubwo urumva yagera, urumva utaba ugiye gutangira. Barabyikorera, bo barabyikorera. Umwe Niba birwaniramo. Uretse gato, uzanye mwishyize hano, urukumva uzanye nyoko. Rero tubigire- Uriya onora azafata cya kiboro cy'inyuma kurure gutya, nawe ufate umutwe, nanjye mfate uruhande, tuyigabane, usange tugeze. Wazaba agiye kuba nkaho wambaye. None se ubwo rero. Cyangwa mukinywa bayibage ku munsi w'ubukwe. Oya, Ntibazagure kuko inyama. Turi guseka mu bibabaje, sibyo? Ariko ikibazo Ibyo ntabwo birababaje, kirababaje, ariko kiranasekeje. Ibyo bintu birababaje. Oya, ntabwo Kugisesengura harimo ibintu gisekeje. bisekeje. Ntabwo gisekeje, kirababaje ahubwo cyane. Tugishyire no ku mutima. Abantu baricana. Harimo no kwicana. Reka twakigize Harimo no kugirana nabi, harimo n'urwango mu muryango. Cyane. Birababaje. Ni hahandi uzasanga umukobwa ntayijyana kwa se nk'uko wabivugaga, arabyaye, ageze mu rugo rwe, yego bimureba bihire, arabyaye akuzu, umukecuru agahura n'umwuzukuruza we ati: "Uyu nguyu yari uwanjye kandi ndabizi, ntayijyana kwa se." Ubwo kwa nyirakuru baraba baciye. Iyo ikintu nakora, reka nkwereke. Sibyo? Icyo Azajya nakora. kubyara, azarwaza na se, mukase benda, reka mukase niwe uzaza kumurwaza. Ba mukadata bose ntabwo ari ko bakunda abantu, uri kumva? Iyo ikintu nakora, Mana, ni ibisazi. uzi njyewe mbaye umuhungu, ku giti cyanjye, mbaye uwo muhungu, mbonye ibintu bimeze gutyo, Ntabwo nabo kanya karenge. Nahaguruka da. Kandi erega ikibazo kiri ku mukobwa, ntabwo kiri ku muhungu. Umuhungu we nta kibazo afite. Oya, nawe bizamugeraho. Umuhungu we Nawe yari yamaze ingaruka kwemera zizamugeraho. n'inkwano. Nawe ingaruka Yamaze no zizamugeraho. Wagiye mu muryango biba birangiye. Nayo ingaruka Ikibazo. Kandi we zizamugeraho. inka yari amaze kubyereka nyine, we na nyogokuru w'umukobwa baramaze kubyemeza ko ari 1,500,000, uri kumva? Nayo mpaka nayo Papa ingaruka we zizamugeraho. araza abizamo we anakabivuga ati: "Umukobwa wanjye agomba kumuha ku 2,000,000." Mama we nawe abizamo ati: "Amafaranga nanjye ngomba kuyazana, ni njyewe mama w'umukobwa." Nanjye nkayaryaho. Nkayarya. Uri kumva, ni ibintu ni ikintu kiri Inkwano ntizive. Leta ikureho inkwano ubundi. Cyane. Umuntu washyizeho inkwano ubundi ni Ibyo ngibyo biri nizo zinatuma abantu bakena. Mukureho inkwano badutware. Ku buntu. Badutwarire ubuntu. Ariko nakora. Ariko nk'ubu ngubu ugapaka business ugati ninshaka umugore, ntawe azakora iyi business nagera mu rugo rwanjye, ariko ikintu cy'inkwano cyageramo, Bagahita bipfa. ati ya Icyo mafaranga nakora. yose inkwano muzikuremo. Icyo nakora, sibyo? Umuhungu n'inkwano ntazireke, amafaranga ya kuzaba n'ubundi umukobwa namutwara yaza bacinga amabere. Ariko nanone abakobwa bize ntabwo kupfa kubatwara, baba bashaka, Mana we. None bigenze ute? Nashaka kubabaza umubyeyi, ababyeyi be. Barishaka rero. Nashaka no kubabaza umukecuru we. Wakwishaka wowe, wabishobora? Byagenda gute? Niyijyane, none biragenda. Ijyane rata, nanjye kandi ntungewe. Ijyane. Numara kubyara uzaba warabonye ugufitiye akamaro mu muryango wawe, ko ari batatu. Numara kubyara uzaba warabonye ugufitiye akamaro. Warabyaye cyangwa se waba utari wabyaye, ukagera mu rugo ukabona umubyeyi ukwitayeho, hagati ya nyogokuru wawe, papa we na mama wawe, mubana n'umugabo wawe, mubona bene mumaranye nk'igihe kintu ikirumbe, igihe nk'umwaka cyangwa se imyaka ingahe, uzabona umubyeyi wa nyawe ugufitiye urukundo, urukumva, ari we uza we n'umugabo wawe, noneho mupanga igihe mu bukwe, mupanga ubukwe mubana. Icyo nicyo ni ikintu gishoboka kandi cyagira. Noneho ya nkorera uzaba waramaze kubona umuntu uzayiha. Si bishoboka? Si ari abakora ubukwe b'abana bafite n'abana? Uzaba wabonye umubyeyi ugufitiye agaciro, umubyeyi ugukunze kurusha abandi, noneho uvuga ati: "Uyu niwe umubyeyi ukwiye ishimwe nk'umwana yareze cyangwa nk'umwana yabyaye." Genda, umva nk'icyo kintu cyashoboka. Akandi kantu nabyo, hari akandi kantu ko ubukwe burabaye, tuvuge ko ubukwe bubaye. Noneho n'akandi kantu sinyoye, reka mbivuge gutyo. Abanyarwanda dufite ingeso yo kureba akantu kose mu bukwe. Murakumva ati impamvu? Ingeso? Kubera iki? Sibyo? Ashobora kuvuga ngo ubukwe bwabaye, bagahamagara papa w'umukobwa akamubura, bagahamagara Bashaka abandi babyeyi bakitinga. Eh. Ubundi biriya ni imihango. Nyina nyiramuhango nyine. Ashaka nyine. Kandi ntabwo- Ariko w'ingenzi. barabanye, Wa yarabonye mama umubyeyi we w'ingenzi. wa nyawe. Ni ingenzi, ariko se niba abantu bigeze Turashaka umukecuru wareze cwe, bakamubura. Turashaka umubyeyi wareze, bakamubura. Urumva mukwe aramurunuru, noneho mu miryango no muri famille yose baba batashye ubukwe. Tugana ku musozo rero, inama twagira uno mukobwa, inama twakugiriye nka intox wayumvishe. Wowe ijyane, igiko uzagikore nyuma cyangwa se igiko ukihorere cyangwa se iyo nkwano muyigabane. Mwamwe rero nk'abakunzi ba intox, mwige mudufana, nimugire inama uno mukobwa. Twebwe uko twe twamubwiye uko tubyiyumvamo, yaba tonto. Nde? Tonto Musa. Tonto Musabe yavuze, nanjye ndavuga, na cameraman wacu aravuga. Namwe nk'abafana bacu rero, mwebwe mukunda Insitox, jya muri comment ugire uno mukobwa inama. Ikibazo cye man araremerewe cyane, mumugire inama. Mwakoze kubana natwe. Toto, wakoze kubana natwe. Cyangwa mwakoze cyane. Ikiganiro cyacu ntaho tugishoreje rero.